Bite muzehe? Imana yashyizeho. Bakamengewe nta n'isoni, buratinyuka uzi ko wari unkubisasi wangegera we. Igihe ahubwo wowe wasanga ari nawe ntwari. Ubu uramfata nta n'isoni wowe, iri shyamba uzi nyiraryo sha? Umuntu unyibye ahubwo nawe mboneye. Watugorye wowe, ntabwo uzi ibintu bibera muri iri shyamba. Ahubwo urebye bagiye gukorera mu kanya, bagiye haberamo iki? Haberamo iki muri iri shyamba? Ibintu birimo ntabwo wowe nta n'ubwo wakagombye kuba urimo. Mwana, banyibiyemo miliyoni 2, banyiba n'ikote ryanjye ndyambaye. Nanjye ndaje nguhindure injongo mu kanya gatoya. Hagarara hano nk'iminota nk'ibiri nza nkwereke. Ariko sha, weho uri kunkanga sha. Uramfasha? Imana yashyizeho Ngaho bikore. Ahangana ndagukunda kuza vuba. Wabikore nyine. Wowe umuntu wameterewe ubu nta n'isoni, wari umwise hasi none yanjye. Wasanga rero uri kunyibasha ubwo uri Nari kuntera. nabibonye, nabonye gusa ndavuga ati ntebe mwaka, ariko mwaka umuhuye nawe none ukuntu mpindangije wanjye gerawe nta n'isoni. Ubwo mbwira ikote ryanjye. Mbwira ikikugenza, ibindi utibone. Mbwira ikote ryanjye ririmo amafaranga. Ntabwo n'umuhari wari unyishera. Ariko sha, njyewe kiri kwitagura. Ngareka nkurangize. Mbwira vuba. Mpuye n'inyana y'imbwari ya hepfo, ariko narumvise ngo ngikorera ikuzimu, korana n'ikuzimu. Ariko ubwo ntabwo uri kuntera ubwoba sha? Ashe ubu ndagutera ubwoba, nanjye nkorana naho nubwo wari umfashe injugu zanjye, nshaka gufata ukikaragira mu kirere nka gatatu, urumva? Ahubwo unajya kwereka nari nimba wumva ushaka guhangana n'umuzimu, ujye guhangana nawe. Ngwino tugende. Ikibazo ndi kwibaza. Ngwino tugende, njye Ugenda kwereka kuriya ahantu. baho. Imana Ugenda yashyizeho kuriya agafungura ikote akaritwara nta n'isegonda risa. Aho gutera wa mubona ari no kugendera ku gataro sha. Twe n'umwanda wa mama. Ariko sha, tugende umunyereke wintera ubwoba. Kumukwereka. Tugende umunyereke. Sha, ntago nari nzi ko ndi bukubone sha. Wowe ubundi se ko mbonye urantwara icyo wangegera we? Ariko abantu basigaye bayoba ku manywa nk'ubu nkawe urambaza. Mpereza yanjye tutarakubita make. Niba washaka no kugira umuzimu. Bakize kandi ariko Ibiremwa by'Imana yashyizeho bwa power. Mpereza amafaranga niyo usigaye. Wa muntu. Miliyoni 2 ndazishaka. Iri kote naryibona ni iryo nguzi. Urashaka kuzanyibasha? Reka nkwereke si ngo Mpereza na amafaranga yawe ndayaguha, ariko yose ntabwo nyafite. Mpereza nta by'imishyikirano. Yose ntayo mfite nonaha. Aka kanya uyibye ntabwo waba uvuye mu rugo, yampereza. Nge nsigaranye igice pe, singiye kukubeshya. Yampereze. Ngo nayo reka nkwereke si ngo Ehe.